mukazana wanyu ariko yaba ari mukazana wanyu ubwo bukwe bugataha nabubujije Valentine bwatashye atari shari mbese oya ntago ari shari nibutashye oya nibura mukabuna baye bava yana mwamparira ya nishimwe nabo guza ariko ngiyewe nusezana jo yezu nzacuruza amashashe n'amadeshi nukuri nuko mbabwenge mwajya mumenya urwego muri homa muri kwipasa muremure mubi eh uzacuruza amadebe n'amashashe nibutashye ntawushye usenga imana utazakuruka uzi gucuruza amashashi n'amadebe waba wabaye umusazi nyine bacuruza amashashi n'amadebe cyane irimo indubu none amashashi ko mu Rwanda bayaciye uzacuruza he uzaba wasaze vava mu izina rya Yesu ariko ubundi The Ben muvuga muramuzi cyane ngo mumuzi arewe mva ngo The Ben bande cyuru Ai ndai vita garisa Sodoma yaransenyeye ko do n'izina rya Yesu akaba nabizi ndanaziretse ngiyewe ndashaka gusubana na mama w'abana n'umugore mwiza nta kindaze murusha iyo uganirije kuri phone ra kugati ngemba numva nari yakirishye ndasa eh hano ndamusumba eh uziko buryo ari ko ari cha ngenda ndagaze ndamutse nicaye papa yansumba okay wojuna ntabwo ngenda Sinza amazina yabo singenda nayamenya nibyongeza cyangwa niki ariko ya nimba vava ibyo yavuze koko ari byo aravuze ati nimba ni kibyimba nishaka kimeneke n'ese ubundi vava ntago ari we nubwo buko ko budata nuko ari mwarubyiruko bahuye hehe bahuriye hehe ahubwo bahuriye ubu mukozi wo mu rugo nimba ari Joa Yeze yahuriye na president wa republika ariko aramushimira nyine kubera kunze igihugu Juno ahubwo nimba nimba koko ateganya ko bazabana ahubwo nashima imana izabahuza bakabana ese koko ubwo bona vuba atarafite ishere bavuga ko ari kwishyura hehe nuko ni ntashari abafite urumva oya ahubwo Valentine impamvu abiseka arareba umukozi wo mu rugo nka Joa Yeze abazabana n'uwo muhanzi ese ubwo wani wabana ubwo ntuza ntiyakwifuza mukabana indi amisi akabana na nzovu umuntu afite miliyoni magana ngahe magana kariko afite imodoka agendamo nzovu ngiyewe nta n'igare ngira ngo abane na nzovu ariko ufite inya nziza nasha nzaguma n'umugore wanjye w'umukonye bamwita uwitonze Oliver abo bose nta ndwa murusha n'ubwiza afite igikara kiza cyo cyakore afite agasatsi keza kabarokore isibyo kabarokore ko bagaciye ukajya mu ndaya se Ni c'est aujourd'hui tout de suite à ce moment je suis avec Urugendo TV ko muteye ubwoba Urugendo TV nibwo bwa mbere mbonye amacana nteye ubwoba ni igifaransa icyongereza mana yanjye je suis avec maître Nzovu je suis maître Nzovu ono harubona wabwiye ngo conjugue au verbe aravuga ngo je suis ngo ti sui ngiri sui ngo no sui ngo vu sui ngiri sui ngo se ubwo wasanga atarize ni nkanzo fa ha uzundi verbe ngo navuga ni iyi ni verbe navugaga ni iyi buri si verbe bita entre se ni mvugaga ni entre eh ni verbe entre urumva vava karame neza bite Eze neza ndashimira Imana. Twaguheje. Oya ariko ndi kumwe namba. Wicaye musaza wawe. Eh. Tuhagurutse gatoya hagarara gatoya. Kubera iki sagare cyane. Eh hoye wahoye de bed baro hobere nzo fumuri Rwanda. Ubu ntara nkura mu Rwanda. Twara tuhobera na ngenzo. Siko. Oya uyu nguyu nico na namukundira impamvu ndimo kumukunda muri iminsi sibye jo ndana nakoze ikiganiro barambwira ngo mbese ngo nzovu ngo kugisha inama vava ngo agerageze kugucyurira umugore vava n'umwana ngo kuki utashatse abasaza bakanyombya nibo babivugaga ngo kuki utashatse bakanyombya ngo bagucyurira umugore none se vava abasobanura byavuye vava niwe washowe kumuza n'umugore wanjye namuye kuri telefoni agira ati inzovu waretse inzoga ukareka n'izo ndaya ukishakira umugore wawe ugufitiye abana bane rero vava ngiyewe abavuga yuko vava ari umwana vava ntabwo ari umwana ku buryo ahubwo vava ni nawe ushobora no kumukira kuko namushiki wanjye yabimbwira vava ni umuntu mwiza ndashaka kuzamufata umugore wanjye atakoze kuko afite akazi tukagenda
akamana nka mushiki wanje izo nzoga nkazireka nizo nda nkazireka kuko vava yanga n'indaya kamutse nzovu nura mukugiye gushaka undi mugore izo nda kuzakora nk'ibihumbi ijana ugasanga barariye ari kugiye ugafata amafaranga yawe ukayasanga ngo nkwiri banga byo kuvuga kugira bita biceceka bagatureke ageze mu gatonkwereke Nyereke biki zakora? Aba banyamakuru namwe muradutegeka sha. Ibumoso. Iburyo naha ni wowe hari umunyamakuru. Ngamera nkurebye hasi. Azabura gake gake. Oya banura nkureba hasi guko nkureba ku ivirya aha ni ivirya we rito. Yaho ivirya ngira ndahari. Ngo hindukira gato hirya gato. Reba nko hasi none osasa. Nta kintu ubwo ubona? Hasi se hasi nyine ivi rya vava iri heshuri iryanje nuko ako vava nsumba nyine anakije kubona nyine vava afite amaguru meza yakeye sibyo ninzazirasa neza vava ariko nanone utavuga ubwo ndo wavuze ngo ni ndebe vava ukunasa ngo mbe namutereta vava ni mushiki wanje vava kandi Vava yemera umugore wanjye ntago ashaka ngo mbe nakundana na vava vava ni mushiki wanjye vava ni umwana kuri njyewe ndamuruta cyane ahubwo nanjye namugira inama vava uzi impamvu nzovu mugize gutya nzovu ejo naraka video nabonye niba rimanye bakamukoresheje baravuga ati nzovu muri filime ni iki kintu gikaze nyine wagezeho Nzovu ati nabonye umugore w'umukonyi ne mwiza. Nize umugore wanje nyine ni mwiza. Bati se buracyabana. Nzovu ati nakunze ndaya harya n'iki nzovu. Ah inda bitagarisa Sodoma yaransenye ko. Do. Nizina rya Yesu. Akaba nabizi. Ndana ziretse. Ngiyewe ndashaka gusubana na mama w'abana. Ni umugore mwiza. Nta kindaze murusha. Iyo ubwamirije kuri fone yakubwira ati nge mba numva nari yakirishye. Yabibwiye vava. Ahari bizakuvuna cyane. Bizamvuna bizansaba ko Nundi yumva ko indanda cyango nzirimo da naraziretse ajya akwicyana ibiganiro arebe ntago ngenda shaka ndakuze mfite ya myaka 50 ndashaka gusaza rero ku ntebe nkubwire mugiye ndashaka gusaza ndi mu bana banje baba ticara ba data wacu bajyaga bagira gutya abagore babo bakahukana abagore babo bakagenda akagenda kanyura hana akagura ibiro bibiri by'inyama byiza byiza agahamagara umugore wakareba ahantu bahurira bya biro bibiri by'inyama akagira gute akabimo bugacha yababonye ibihumbi bitanu akamuhamagara akareba ahantu bahurira bya bihumbi bitanu akagira gute akabimo bakaganirira aho ngaho akamusaba imbabazi acishije bugufi bagasubirana naho wowe n'ujye uvugira kuri fone gusa ubwo urashaka ko nanjye nzagura ibiro bibiri by'inyama ureba iki nakunda ntabwo tuzi niba kurya inyama we vava reka nanjye ndi mukuru nkurusha imyaka kuko nanjye ndibuka ba data nubwo bitabye imana n'ab'imiryango yacu bakagera gute ariko kera abagore hari icyo bitaga kwahukana wakwahukana nyuma nk'ibyo uvuze ukazajya gucyura ariko abagore bo muri ibi bihe umugore arahukana akajya gukodesha geto yiwe usibye kwenda uwanjye afite abana bane ntago yabikora kandi n'umurokore ahubwo usanga mu minsi mike ayo bahukanye bakajya muri geto abandi bagabo baratangira bakabatereta ugashiduka umugore wawe cyangwa imana yagiye gusenga imana iramubwira ngo abaretse se oya njyewe aracyumva yuko bwa buraya bwanjye burimwo n'ubwo buraya bwawe ubona n'umugore wawe wasambanye nk'abakobwa nk'indaya zingahe njyewe ntabwo najyaga muri nyinshi cyane iyo bita Arisa ubusaba Harisa Arisa arahari abasodoma ariko ntabwo nkigeze niyo mpamvu ataza rero kuko azi ko ahari n'abandi kuko ariko indaya ubona yaraziretse uzi impamvu nyuma yaje vuba hari umusaza mukuru wacu witwa Mpyisi ni umupasiteri mu badivantisite Mpyisi uriya ni wirwi wacu Mpyisi ni uyu w'umudivantisite yaravuze ati umusore ngo utararwaye imitezi burya ntabwo ari umusore izo ndaya ntizakwanduzaga nk'imitezi oya njyewe nako ntabwo nigeze ndwara umutezi ko nakoresheje kuri YouTube akabitubwira nakoresheje Pridas nyine zayimwanduza vava ni ukuri mujye munangira ubuhamya pe
haba badukina na filime baba bakorana nabo baba impamvu atandukanye n'abandi basore baba amafaranga mba mfite baba ashobora kuba ari no muri ako kazi kiwe satanze ijo ashobora kuba ari no mu kazi kiwe ariko ibintu byagakungu najya kunda kubigenderamo niba ari kuririmba nsoza kuririmba mitanurira moto ariko ni vava yakoze amakosa n'amafaranga cyangwa ngo tubigire urabona ukungu kureshya ndebe bava imana nkugira akaboko gutse ndebe gutse bava ya akiburyo ndebe nabwo niba mungana yicaye gutse reka se njya nkora umuntu mu mutwe njya kandi ubona nko ndo mu mutwe ndumva bene ibishaka maga ndebe se eh njinyuma bava ndebe komana we bava ransumba ndasa eh hano ndamusumba ariko ari cha nge ndahagaze ndamutse nicaye bava yansumba okay bava bari handukiriye urabona joyeuse urabukoga waje mu cyejo bundi joyeuse akavuga ndi bya joyeuse ariko se joyeuse nawe amaze imisi menya amaze kumuse muri imisi abantu bamaze imisi bambwa se nzovu nta numero za joyeuse ngo ziduhe ngo uko tumushaka ntabwiye ngiye joyeuse nta numero za mfite bakambwa se ko ukorana na manibo wa muzimu wa simwatsu kazi du we ngiye sinjya mpfa kwa ku muntu numero ngo nukwenda yaba yarakoresheje joyeuse Reka rero umugore ampamagare ninjoro ati ukama nimero za Joyeuse nimero za Joyeuse nazo mfite ahubwo zibarize kwande kwa manibo ngo ubundi se ngo waba uzifite ngo ukazimpa ngo kwagira ngo ni mukeba wawe ngo ko ngo mu mwanga kubi ngo ko ibiki none nkajya numva umuntu bari kumwe ari kumwe bwata ariko se haturi kuvugana nande ngo ni vava ngo ariko ntugira ubute Ese ni mukebe wawe muhuje Joyeuse Oya wo Joyeuse mufatanyije umugabo ngo bafatanyije gusangira amafaranga bavuga niba mvuga mufitisha ari Ese cyako akoreka babwire abantu bakavuge ngo ngo umuntu agira umuntu ishyari gute icyambere Vava na Joyeuse nta masambu umuntu mukuru Joyeuse na Juno tubwiza ukuri ubona bakwiranye duca bazimwe ubona Joyeuse na Juno bakwiranye reka ngemba byiza ukuri yaba Juno aga ni umuhanzi w'indirimbo sibyo ntago ngiye abo bantu sindababona nibura ngo mbone ngo uyu ngwakuranye n'uyu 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 ngebyo ntacyo mbiziho kandi baba nakwiranye cyangwa badakwiranye birabareba Barabivuze ariko nduvaravuze ngo kuba badakora ibintu ntago bikureba nta kintu bikureba. Reka impamvu ntago mvuze ngo ntago bimureba. Ntago mvuze ngo ntago bimureba. Ahubwo ngiyewe wo Juna ntago ngenda mu. Sibyo sinza amazina yabo sinjya nana yamenya ni ibyongeza cyangwa niki. Ariko ya nimba vava ibyo yavuze ko ko ari byo. Aravuze ati nimba ni kibyimba nishaka kimeneke. Nese ubundi vava ntago ari we. Nduka bukwe ko budataha. Bidataba arabaje gutaha wasanga hari abapfumu bamaze kubagira nge bari bani mureke mbabwire nari nzi ko umuntu witwa Juno ari umusore uri kugera ikirenge nk'uwo mu cyaba de ben urumva muzi ko basore bari hejuru baba bafite amamodoka n'iterambere ntago ari kenshi usanga yarambagije umukozi wo mu rugo mu gihe tugezemo ubwo rero nge baratinda Joyeuse yakoze akazi ko mu rugo uriya musore nagwa munsi si ni umukoma n'ingiye ko wavuze ngongo yakora akazi ko mu rugo na akunda uwo muhanda urumva kuko bazabana se ko simuzi nifuza no kumumenya kandi sina na mwanga pe kuko sina na mufana sinteze no kumufana ariko nje numvaga yuko ari umuntu uhari wagera ikirenge mu cyaba debe nakavuga ati nange nshaka kuzarambagiza mu cyangwa nka bameti cyangwa nka bameti ati nange nshaka kuzarambagiza mu Rwanda bitihise nange nshaka kurambagiza ku mugabane wa Amerika numvaga rero ko ngiye wari umusore uri hejuru utamanuka ngo agire gute yewe abe yarambagiza umukozi wo mu ariko rero namurambagije ubwo bukwe bwabujijwe n'iki gutabwata ariko buriya reka nkubwire vava reka nkubwire buriya baravuga ngo imana iyo yakugeneye umuntu nubwo yabakora akazi ko mu rugo nubwo yabakora iki wowe nubwo ufite vewiti sibyo ubwo se nanso tujye ko wamushari wa wundi harya ngo yitwa nde tujye ko natukona barabanye se wamushari wa Juno ariyeri wese none se reka njye mfite ikibazo ariyeri wese bamusize nanso tujye ko natukona barabanye ubwandi kwe bosete nakubaze nyine Ugani gakura amaseti. Kereka n'imbaraga twiko uwo mukozi wo mu rugo ashaka ku Mbese wacha kwa kasi. Mana kuzi bitusa abantu bagiye bandika. Bate biri bibi nibi. Usibye ko ngiye ntajya mbyita. Ugubaza vava gusubiza. Ese kandi
Ndaguhamagara mu kanya ndi mu kiganiro. Ubwo reka nkubwire. Na telefone imenye gufashije. Reka nkubwire vava. Baravuga ngo iki Imana yafatikanyije. None rero ntacyo yafatikanyije. Turebe koko, turebe ko ama. Ntacyo yafatikanyije. Reka turebe uwo mukozi wo mu rugo koko azashakana n'uwo muhanzi w'indirimbo ukomeye w'icyamamare. Reka turebe ubwo ni nkuko Valentine yabwiti nange koko ngiye kubana nande da. None se nzovu. Ubu uravuze ati ngiye kuba nkundana na Valentine ndabishimira Perezida wa Repubulika. Inde bayanze. Ubwo ibyo birajyanye. Ntabwo yaravuze ati kuba nkundana na Juno. Ndabishimira nde? Vava ntibishyire hejuru nawe. Ya ni urugero ndi kumuha. Ni urugero amaze se uravuze ati kuba ndi inshuti ya Valentine ndabishimira Perezida wa Repubulika. Nawe ati kuba ndi inshuti ya Juno ndabishimira Perezida wa Repubulika. Ubwo ibyo ni ibintu twavuga ati ni ubucucu n'ubugwa ryajya kontorora amagambo. Mfite ikibazo. Ati muramwanga. Hororororo muri muntuza wo muri gurupe. Ikibazo. Ngo arabikesha Perezida wa Repubulika. Nuko ari mwarubyiruko bahuriye hehe bahuriye hehe ahubwo bahuriye uwo mukozi wo mu rugo nimba ari Joyeuse yahuriye na Perezida wa Repubulika ariko aramushimira nyine kubera akunze igihugu Juno ahubwo nimba koko ateganya ko bazabana ahubwo nashima Imana izabahuza bakabana ese koko ubwo ubona avuga atarafite ishyari bavuga ko bari kwishyari na ishyari abafite urumva oya ahubwo Valentine impamvu abiseka arareba umukozi wo mu rugo nka Joyeuse abazabana n'uwo muhanzi ese wowe ntiwabana nk'ubu ntuza ntiyakwifuza mukabana indi nka Miss akabana na Nzovu umuntu afite miliyoni magana angahe magana kariko afite imodoka agendamo Nzovu ngewe nta n'igare ngira ngo abane na Nzovu ariko ufite inya nziza nzaguma n'umugore wanjye w'umukonye bamwita uwitonze Oliver abo bose nta ndwamurusha n'ubwiza afite igikara cyiza cyo kirokore afite agasatsi keza isibyo kabarokore ntizanyabindi cyangwa ni satani satani ze ntigukoresha ukajya mu ndaya ntacyo zirutisha n'umugore wawe sha wasanga zanabonekaga nyamenge za mu miryango iwacu ntazihari sinka bari abantu banyishyizemo umuntu witwaye akamwana ngo nanyagahene ngo ndimo kubabuza ngo kujya muri Amerika ahubwo barimo kuzira iki yakamwana ubu muhamagaye ejo ndi sinzi umuntu wamwoheje ibihumbi mirongo itatu ari i Nyanza yasinze yagize ate niyo mpamvu uramuvugaho ati gabanya inzoga n'urugomo yakamwara nyica gute se nawe nzamuvuga ubushize ubwa mbere agiye kujya muri Amerika yari asinze indege iramusiga ubwa kabiri bajya kwakoresha ibizamini muri Croix Rouge agezeyo atukana abantu bo muri Croix Rouge abatutse byanze bikunze uyu muntu arwaye indwara yo mu mutwe bahita bamukubita indera yaragiye ahamara iminsi ngayo bamuha ibinini arakira avuyeyo akubita umugabo ibuye baba baramufunze abanyamakuru ba Manipo n'abandi bamutangiye ibihumbi mirongo irindwi byo kubunga n'uwo mugabo bagiye kumujyana i Majyagere yakamwana abavuyeyo kuko abanyamakuru bamutanye amafaranga harimo na Manipo Imana ibahe umugisha bahahe baronge ese koko yaka ni umusazi ntabwo ari umusazi ibyo yikoze iyo yanywe biriya biyoga byinshi akabinywa asa nk'amera nk'umusaza shimira Nzovu mu izina ry'Imana ni ukuri Nzovu bakanumukorera kamwe mpita nkubwira aritonda we nanyagahene ntago bagira urugomo niba kandi umukorera kamwe ngo agakize nuko kumushimira kamwe kunshimira se ntagiye vava atanshimira vava dushaka no kujya hano hepfo akangurira agacupa ko kunshimira nyine neza kunshimira bene ngo bagira usanga ariko yakamwana rwose abarushimira imbaraga ugasanga ntashaka guca uzima mu bivuze tekereza ko twamugira uti tukugurira gake agafata fanta ya citro nanywe fanta ntabwo ngiye buragiye yabanye umuntu avuje undi muntu amaraso umva mana we ese ubundi wajya kumufata ute
abari bibazo kandi kukubwira nti mbona ari umunyarugomo nje mfite ubwo akonzova inkono zakubitwe ejo wino noze zitagira ingo inkoni zese ya kamwana sandu shimbara azibesha sandu shimbara gata wowe ugawe wafata kawo kwa kandi mwo kakavuna kumuntu avuze ko nyirugo yapfuye ntago ari njye umwishi ufite imbaraga ntambara gufite harazifite onjye mukanda mu hagati ufite imbaraga ntambara gufite imbaraga ngenda zifite ko uransuza ngo yego rafite ntazo fite ndazifite yego bavuga bari ngo zako kwa gutiza ku rugero rwe imfitizo ku rugero rwanje ariko igihe utafata akaboko kavava ngafata gutese ngo kagere gurike ngafunganye se ngiye umbwiye ko yakazankubita vava enda washaka kunkubita ariko yakamwa ntiyankubita utinya vava wowe nge ntinya igitsina kobwa igitsina gore kuko buriya uramutse wibeshya gatoya ugakubita igitsina gore wafungirwa ese mu iki gihugu cy'umusaza koko ariko yakaburiya namugomora wabomora ukamutsibura vava bageza hacya sari guseka Joyeuse ngo icecekere cecekaho tujye tuyavuga ariko wagira ngo uramukozo ntabwo ndi kuvuga ngiye mvugisha uragira ngo uragira ngo uramukozo mu rugo wo muhanzi w'indirimbo ramukamubenze azice umukobwa wacu ngo niwe wamurozanya simwe wamushira kwizera urako kameraman ureba hariya ari kwizera ntiyamwemera ntasuka uwo muhanzi w'indirimbo nanjye se sinamwemera umwana y'utese ariko njye ni nk'ikiganiro nabonye guha yakamwana yakoranye na vava yakamwana abwira vava ngo ubwo se ngo wowe ntiwakoze akazi ko mu rugo ngo mbere yuko nguvi wanyu nyamasheke ujya muri sinema nyarwanda ngo Bruce Beret none se oya enda tubyemere ko vava yagakoze kuko natwe twese twakoze akazi ko mu rugo ntabwo twahakana akazi ko mu rugo ni akazi keza cyane sibyo kare nahoze nkurikira urubuga rwa Edouard Bamporiki avuga ukuntu ngo yakoze akazi ko mu rugo ahantu mu bibari noneho ngo aza guteka inyama apfundura umufuniko w'isafuriya umwuka uramukubita nyirabuja azayirukanka urumva yawukubise hasi nyirabuja azayirukanka ati wibeshye ukamena isafuriya kandi kuruta wareba ati kuko yari mabuja urumva sinari guhangana isafuriya iruta ati naricaye nganira n'isafuriya ariko wasafuriya mbwira uburanduta isafuriya ati ntakuruta uvuye gucukura amawe se hari uwakugaburiye nakuruta nuvuye iwanyu nyamasheke nujuje gushaka akazi isafuriya ati ngize gute ndakuruta none rero undi nawe ntabwo bya bihe bya mbere cyangwa se ibyo twese twagiye dukora mu mibyirikire yacu ari byo byuba kandi none wa muvandimwe umukozi wo mu rugo nyine akagera ku rwego rw'abaminisitiri kuki utumva ko Joyeuse umukozi wo mu rugo we ataba umukazana wanyu ariko yaba ari umukazana wanyu ubwo bukwe bugataha naba ubujije Valentine bwatashye ari ishyari mbese oya ntabwo ari ishyari oya nibura mukabuna baye bava yanamwambarira yanishima ntabwo nkuzi ariko njyewe nusezana Joyeuse nzacuruza amashashi n'amadefi ni ukuri nuko mbabwenge mwajya mumenya urwego muriho mwa muri kwipasa muremure mubi uzacuruza amadebe n'amashashi niba utahe ntawuje gutaha ahubwo usenga Imana batazakuruga uzi gucuruza amashashi n'amadebe waba wabaye umusazi nyine nzacuruza amashashi n'amadebe cyane ni rwindubu nonese amashashi ko mu Rwanda bayaciye uzacuruza he uzaba wasaze vava mu izina rya Yesu ariko ubundi The Ben muvuga muramuzi cyangwa ngo mumuzi mva ngo The Ben bambe ncuru ako rero uyu nawe byarangiye byajabuye arisigara uta The Ben n'ahantu atari aramukunda The Ben se ko yibere ku mwana w'i Burayi ubu ngubu nagiye gukora ubukwe jyewe nabwiye ngo June nzi ko ari mu kigero cya The Ben mu kigero cya Bruce Melody yifuza gute ntambwe nk'iyawe uriya se ntiwamurongora nkuri uhe aragiye ko nawe uri umusambanyi wa munyamakuru abantu bose uzaza wabona ubwe ngo umuntu isoko kwambwiye ngo akwiye mu mujyi wa Kigali kino akwiye n'uburaya gusa yenda ashaka gusubirana n'umugore wanjye mbikubwire dore vava nguyu niwe urimo kubingiramo tuzajyana no ku mugore wanjye arebe n'abana banjye agire gute ejo bundi bagiye kujya mu bizamini bagiye kuruhuka vava vava ejo bundi rero nawe abasetse ntuza Joyeuse ati kwa June uretse ariko mvuge vava bageze ku kibuga cy'indege The Ben yari aje mu Rwanda avuye muri Canada urumva The Ben agiye mu modoka vava bahagaze gutya do ifata mu ndi ifata mu gutya mu mazi mu mazi nyamukuru kuko bimeze
Ndio ngozo bikore ifata nka guri. Arakoresha. Ah. Ngo ngo se nguragiye ngo tugufara gutadusenga gutamusohobe. Arakoresha washu uyu mwishye. Ajya dare kwirukaga Ko ya muhobeye na amahirwe. Uyu rutwetse umwishye. Ura ni umuhanzi ukomeye cyane. Sibyo? Eh. Ko ya muhobeye ni byiza cyane. Ahubwo ngira ubundi wari kwimvuta kiragiye. Ki n'uyu ganeze. Sinahuye na Bruce Melody, sinahuye na Meya, sinahuye na jepesi na huye na bayobozi bandi bakomeye urumva nari kwiyumvane mpabwa namaguru simeya w'umujyi wa Kigali suwi wacu cyangwa ngo are kagasekosha abusubuze afite amatuzi indese debe muhobera bemeze amatuzi ntabwo amatuzi ariko nawe umunyamakuru amatuzi se bararyamanye amatuzi y'umugabo uyumva ntaryamanye ahubwo ngiye bari akamusohoza ahubwo ngiye mbanze kwabahanzi nyari babandi birata mbese ushobora guhereza ugiye gusuhuza akaba yaguhereza nk'imitwe y'intoki ariko njyewe mana bose nagiye nkora nabo nta mwakundiho bakampobera kandi njyewe message nara nk'abana bari ku rugero rwanjye bari yabantu kujya kubareba no kubasuhuza bisaba kwitwararika kuko abafite aba bodyguard bari aba bodyguard urebye nabi baguhutaza ukagira gute ukabigenderamo rero bisaba kwitonda ukabanza ukagira gute ukanabisaba ere Gabriel reka mbikubwe fafa nawe urumustari iyo urumustari nta kuntu wajya gusuza nka debeni ngo zaba usaze ziguhita kuko nawe urumustari uko debeni azwi nawe nikuzwi mu ko ntago tunganya nina amafaranga biratandukanye ariko kumenya amafaranga biratandukanye nawe uramenyekana nawe urumustari ariko njye ndashimira management ya The Ben uriya mugabo Imana izamuha umugisha ariko shana umwana mwese aba yiyambara ingofero z'urugara yambaye imiji mu ijosi ari aho ngaho ari kugenda yambwira invitation yawe bayikugezeho kandi umwanya w'imvi yayipinda ukwemereye ni ukuri kw'Imana pe ni ukuri niko yambwiye ubukwe bwa The Ben sintuza sirumbise nka se ba Nishakwa tuageze atwaba tunarenze kuruta nabo bazo. Shweze ntago yadukanga twe. Kwe no guhangara umuntu ngo ushaka kuba umugore we. None se bavumbye baraciwe tujye kuvumba. Basanga kutuvumba. Tukabwa nako tuzaba tujye kuvumba nawe wisebya turabastari. Niba ugiye kuvumba ngenza vusinza ngiye kuvumba. Ahubwo ibibazo mfite indayi Kigali nacyo bavumba bafite. Abari ubufanta bumwe none se nta mutobe nakikanje ntaki usibye kwenda we wahawe invitation abazata umuntu ufashe ibihumbi senkanye byo guta ubwo bukwe umuntu azatanga yinjira uyafashe harimo inkoko nziza y'ibihumbi nka 18 harimo icyo kunywa cyo kurambwira ati wowe ugomba kuza ukinjira ukica mwanya mvepe hari senkanye yantumye Nye nanzu rugero nuko uvuze ngo nuko uvuze ngo oya nuko uvuze ngo ngo azabagiye kuvumba umuntu w'umusita ujya kuvumba gute abagiye kuvumba azabagiye kuvumba abagiye kuvumba ngiye no kureba umugenzi oza ujya gutaho ubukwe nareke n'urwenya nje mfite matsiko yo kubona umuntu witwa mame abara se sawa shano kuri kwa Imana ni mwiza pe uko mubona ku mashusho ni umuntu kimwe nka na uri mwiza Fuka se bazabashyurije amazi kugira ngo amababa. Yego bizapfuka mba nyibona.
ukuntu nzovara byindimi akagera gute nawe rero rangamba mbibona indimi se kubyo uje kwango bavanje namwe ugo sura rebaye bavanye bavana umuvandimwe wanje vava ni mushiki wanje vava ibintu byose twasangira ibiki nibiki ariko nyine byose mwabisangira nyine ariko ya vava akunda umugore wanje kuki yampanye ati nzovu ziranda ugendamo zaguhombya ukorera ibyo bimbi 10 mu kiganiro bakayarya ukinira nka vene muri filme bakayarya wamenye umugore ako sonde hereka hemeza telefone gatoya reza phone gato yanje nkwereke uretse vava ceceka urukumva nzovuge kumbwira yikupe wayibona ute yes yahaga kupure uyu sasa wandi ukora muri do choice ugira gakupure ku akabona ka Rwanda none se vava kuba yari fotanja ni umuntu ati ari kibazo gihari yakora ku Nyarwanda kandebe ko ari agiye kwanga bazagutwa ni weda eh reba agakupure kaba gasute ah ni keza ni keza ariko vava ujya kwase uyu mutipe kwa ku Nyarwanda ko Nyine azabana na vava. Eh. Aya, oya ntago. Na mugora gira se peace maker. Ntawe. Eh. Eh. Aba ni kwa kundi baba bakwanya ikiganiro bakifuta. Ubona ubona byawe bisa gute. Ibi ni ibisanzwe. Byari bisa gute. Nase ibi ngi nge se vava twe duhagaranye ni twa kwifotoza. Ese ko ndamara janye wabona vava mwaba bujanye. Eri kisi. Wona vava mura janye. Oya, vreți să tuvuc? Oya, vava, vreți să nzovu nari simbu kuruj? Să vă dăm un avi. Oina, vava, mura jani. Oya, n-am așa ce afti bija jesu. Bai bai fite ministri. Turamubus. Muramubus. Dele kuf. Arim ima jajere. Sibjo. Nimba ariko akundi imvugo zanyu mugabo nyimvugo nanone hase umuntu avuye nyamasheke agiye kwango yaje acukura toilette ageze ubwo aravuze ngo ageze ku rwego rwa miliyari imwe sibyo ubwo urumva hagati amagambo ameze gute sibyo ibyo biramureba ntago bitureba ariko yeba nanafungurwa ntago uramwanya zawo subiraho cyo kandi amukafunguwe nagwa ufungwa ngo urenze ikingo ngiye muri leta cyo kwa azikorera kambikubwire azikorera abe yakora mu bigo byigenga sibyo ngo ariko ngo afite amafaranga afite ngo nabonye ngo ikiganiro ngo bari kuvuga ngo bamuri kimwe ashaka kujya gutora perezida umuntu ufunze ajya gutora oya ati ko bamuhahiyeho bakaba babo bafite icyo bafite bari kumwirukaho bamubaza iki bagumye mu gihome cyabo bagahanirwa amakosa yabo none nzo narabi wanyine igihano n'ubwo rukora n'abakarakano uvuze nzovura hari gende sinkwise umusazi ariko mbabare nyine kubikoresha nturi umusazi ndakubaho kuri umusazi nubwo bava umurwayi wo mu mutwe ko si ndi umurwayi na sempaye yakako yakare bajyanye nyine arakano vanga umusazi arasaraga kako ku ijambo arakano uvuze ngo kamagambo y'abanyamasheke cyatuvuga ko na vava afite amagambo menshi yamujyanye mageragere Imajyagire se? Eh. Oya, vava se yabafungirwa, afungirwa niki? Eh. Kireka nibeshya gato. Abongera bamaruswa se. Agafata abahungu, abana ku ngo abahungu. Ariko ariko vava ntacyo kugeza cyamujyana imajyagire. Vava subona yagira ubwo bushake bwo gufata abantu ku ngufu abahungu. Gute kireka. Ndi sahara abakobwa bafata abahungu ku ngufu. Eh, abahungu batoya. Bibahoda? Babaho batoya bafite nk'imyaka nka 10 ni 3 ni 7. Ukamo nawe yiri umukobwa mufata ku ngufu umurusha imyaka. Baragukatiraga ibumeze ono reka mbaze umwe kuri umwe hagati ya vava na nzovu ibyo abashiki nabo sanza reka tubireke urabona couple yawe na vava muramutse mukunda nyine ibyo mushiki bikavaho urabona yabimeze mwamuberanye cyangwa bya bihabanye twaba tuberanye ariko reka nkubwire sibyo nge na vava oya reka se wundi mwira bataberanye gute reka nge nkubwire vava tuzakundana urukundo rusanzwe rw'abana b'Imana duhure muri indase nyarwanda nimbona ikirakamurangire nawe nakibona andangire dukorane neza kuko vava icyo mukundira yavuganye n'umugore wanjye kandi vava ntago yajya kunsenyera enda kubana twabana usibye nawe ntawe nsenyera nge twabana vava rero icyo mushimira Imana imufashe cyazo ni kimwe kwese kubana n'ubu vava gusabye wowe Imana ntago iri amutegura kandi nizeye ko vava izampa umusore mwiza nzovu nkazambara ikote vava nkamutwerera nkamwambarira nkajya mu bukwe bwiwe nkabyina nkanezerwa kandi ntabwo ari kera ni vuba rwose kuko Imana niyipangira umuntu vava afite ubukwe vuba
nyine ni imana izabikora kandi ni vuba n'umusebe azabona ubuvava kugeza ubu nta nuwazi kuko imana arabose nagiye gusenga noneho ngo mama wagiye ansengera kandi akajya mbwira ngo ari kubona ngo umusore wanjye ngo umugabo wanjye ngo ari kure ari kure nyine ari kwese saka kanyata vava aho kure tutagera kase ndikubwi vava abagabo b'iki gihe inama nakugira ingo zikigezemo gusenyuka mukobwa wanjye itonde ubanze ushaka amafaranga ukora amafaranga ukire no kuri kote nige uzashaka umugabo hagiye wamushaka nabwo mugatandukana ukabwite mfasha amafaranga njye nabitse ngize icyo nikorera nshinze akantu ka business kuburyo utamererwa nabi ikibazo abantu bavuga bati se bavuga ukuntu avuga kinga vugira hejuru ngo umugabo akwanganira umuntu wavava ni nde da avugira hejuru gute ko bavugira hejuru biterwa n'impamvu nimba zaba ari kumwe na yaka batongana bitewe n'ibyo bapfa ugasaba kandi yakamwa n'utamukanze abasha no kugufata akaba yagukubita ako n'ubundi ashikaza urakubitwa mwa uzuko ari abantu bakubitwa ni nyinshi mu biganire nde nzofudiye se ngo bitwaho ya nanye za mbabomo kanyonja ndamupomera eh kandi byo yifatiye bese ko kurwanira iki niko bateba ari abantu ko kuba kuko bese ngumi nanye nkahita mfata akaguka kanyamukubita Nzovu, nabonye muri iminsi urumufana wa Rayon ukomeye cyane. Eh ndumufana wa Rayon. Murako yambaye Rayon se. Responde ikunda ni ikipe wa Cinyanza, ni ikipe ishimisha. Abanyarwanda ntago barwana, ntago Responde ntago irwana. Ni nkuko nta mufana wa Sport wiba nta urwana, ahubwo twibwe ejo ndi twaratsinze dutsinda police turishima cyane. So, urukundo rwanyu kugira ndo Nzovu yavuze ngo tugomba gukunda urukundo nk'urwo bavandimwe ngo vava ndamukunda nkamushiki wanje na vava ndagukunda nkamusaza wanje vava je kundirimba karirimbo kamwe aziko karyoshye nzova unyerere ndetse ndemera ko muri abavandimwe koko ngo karyoshye saka uko wanyi unyerere nceze se eh unyerere nawe unyerere unyerere mvuga ni koko ni uretse musaza w'umunashigikira mushiki mu bintu byari byose yaho ari amafuta uramushigikira mama Emma akaryoshye se nakaye uwe mukuru usigaje gatore tumwita umuhamagara akarembo karyoshye mama Emma se nubuye aho kiyoze umukuru cyaba ufite ntago mukuru ni kandi kanzanje wambwiye na 11 aya mugiye gufata umwana reka tugire se nkamuvugisha gatose reka dukoroka kandi kamwe bitabirangira buretse turashe dusoza eh akantu kamwe bava nakwita ukarembo kanyerere akahe se turimba kahe akushaka ko uva kugarenza ngo uvuga ati ni muririmbe yigiye naho ngiye mba mfite ndirimba nyine yapfa fata sose mu mwana njya okay muririmbe reka dorimba gahita kanyerere dori mbogo dori mvubu dori mara numugore wawe ashatwa umpa nyaro umugore wese wamenya alo mamema dori mvubu dori mara choka kura zakero rindi mvuretse mvira ku ntebe ushikira mushiki wawe dori mbogo dori mvubu dori mara uzazurebe urwanda rwa abanyarwanda